si ikibazo cyo kutariho, uriho nuko Imana itarakanda on ngo bimenyekane, ariko urahari. Yesu yamwe ari mwisi, ari umwami, ari umutwara, ari umukiza, ariko Imana itarakanda on ngo imushyire hejuru, imuhe icyubahiro yahoranye mbere y'uko isi ibaho. Ntabwo abantu bari bamuzi ko ari umwami uhindura ibintu. Rero kuba nta muntu ukubona si uko udahari, urahari. Banza umenye ko uriho, unezezwe n'imbaraga z'Imana isumba byose iryamye mu buzima bwawe. Yivuze biraba, kandi umunsi yavuze ku buzima bwawe ntawe uzatangira ijambo Imana yategetse ku buzima bwawe. Uko byaba bimeze kose, icyo Imana yagambiriye kuri wowe kizaba. Ntawe uzakivuguruza, ntawe uzagikuraho. Umugambi Imana ku buzima bwawe ntuhagarikwa na circonstance ucamo zo muri ubu buzima. Icyo ngusaba rero, ntabwo ari ibikabyo by'abigisha, nta nubwo ari siyasa. Imana igira neza. Hari bamwe batabizi cyangwa se badafite amaso yo kubireba, badafite n'amatwi yo kubyumva, ariko Imana igira neza. Duhora tuyibona uko bukeye n'uko bwije, ku buryo niyo haba hatariho n'iryo juru abantu benshi bahora bakoraho amadeba, byonyine neza yatugiriye mu buzima bwacu uyu munsi irahagije ko yatuma tuyizera kugeza ku mwuka wacu wa nyuma. Rero abakunzi b'Imana mukomere kandi mushikame, kuko imbaraga zayo ntizarangiye. Umwanditsi aherutse kwandika mu Heburayo 13, aravanga uko yarari niko ari kandi niko azahora. Ahorana ububasha, ahorana ubutware, ahorana itegeko. Iyo avuze ibintu byose biramwumvira, kandi bizi kumenya ko ari we wavuze, bizi gutandukanya amajwi y'izindi mana n'Imana rurema ariyo twizera. Komerera mu nzira urimo. Umwami wizeye ntajya aterwa kudeta, ashobora gutinda kugaragara, ariko igihe yaziye bose barabimenya kandi bamukurira isauti bakavuga ngo uyu niwe afande mukuru hejuru y'abandi bafande bose. Ukomerere muri Kristo no mu mbaraga z'ubushobozi bwiwe. Kubera iki? Abasha gukora ibiruta cyane ibyo wasaba. Guma muri we, uraza kubona bikoreka nk'uko imbaraga ziwe zigukoreramo. Icyubahiro kibikiwe mu isi ndetse no mu itorero no mu bantu be, mu izina rya Yesu. Amen.